Iyi sutiye umenye ko ariyo nzambara ejo. Iyi myenda ndayishaka mu masegonda, uraba wabisoje. Nyine reka ngere vuba, ko mabuja neza neza nsigaye mufura n'imyambaro y'imbere. Ntabwo nakubwiye ko iyo sutiye nyishaka? Nyine ngwino hano nkubaze gatoya. Meze bite? Vuga gahora, ariko ntusakuze, umenye yuko hano ari mu rugo rw'abandi. Ngaho. Nyine rero Mirabyo, kuri iyo ngingo, mabuja afite ikibero cyiza. Ngaho rero. Kano kazi nako ni danger kabisa. Kuguma kuba mu cyaro sinabivamo, ariko nzajya nemera nkoresha imbaraga zose. Gukukira inka byari bindembeje, ahubwo umuntu wandangiye ahantu ni uko mabuja nawe mba mbona atoroshye, ankoresha nk'ipunda. Vuba. Karame mabuja. Aho kuva igihe wahereye woza uracyoza iki? Ariko mabuja, urabona ntagiye kubisoza koko? Ubu ibi byombo wabyogeje? Mabu, ni ukuri nanabikunyuye. Reka nze ngire icyo nkwereka sha, nze nkwereke. Ako mabuja nawe ye yarandembye. Iyi myenda ndayishaka mu masegonda, uraba wabisoje. Nyine reka ngere vuba. Nyine nta kibazo nyine. Kandi nkuba urananiye. Ako mabu, ni ukuri uzongere n'amafaranga. Nzagusubiza iwanyu mu cyaro. Oya, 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 oya. Yego. Oya. Oya, nicyo kintu nicyo ngiye kugukora. Mabu, reka ngere vuba rwose. Icyo cyo ntago nacyemera, uzanayihorera yo kongeraho. Reka nze ninsohoka ngasanga iyi myenda ikiri hano hanze, abana bakarabije. Mabu, ni ukuri ndahita mbakurikizaho. Wenda gusubiza iwanyu. Oya mabu, ni ukuri ibyo ngibyo ni ukuri, reka ngere vuba. Oya, ibi bintu ntabwo nabyihanganira. Mabuja nawe asigaye ampa imyenda n'iy'imbere yiwe koko, ariko abakozi bo mu rugo turasuzugurwa. Nsigaye mfura n'imyenda ya mabuja yambariraho imbere koko. Ego ko siko mabuja neza neza nsigaye mufura n'imyambaro y'imbere, reka nze mbimubaza ariko. Niko nkuba uri mu biki? Mabuja, nyine. Ntabwo nakubwiye ko iyo sutiye nyishaka? Nyine ngwino hano nkubaze gatoya. Ibi ngibi ntabwo biri mu byakuzanye. None se mabuja, ngiye Hano hari imyenda utemerewe gufura. Mabuja, ngiye kukubaza ikibazo. Harya ugeze Ni manga? kimwe cyonyine, ntabwo kigira icya kabiri. Yego. Mabuja, ko ngomba guteka, nkoza n'ibyombo, nkafura n'imyenda ya bosi, none se mabuja, umukozi wo mu rugo yemerewe gufura umwambaro w'imbere wa nyirabuja Ucyari wiwe? Wambara ugomba Reba kuwufura. mabuja, erega buriya Ahubwo bariyo uheraho. iyi ni imyenda bafura bakanayanika mu nzu. Bariyo uheraho. Batazayikurogeramo mabuja. Oya, gira vuba vuba. Maba, ariko uzanyongera ni ukuri. Harya wari ugejeje mangahe? Nyine amezi do naya. N'atatu. Ariko nta kibazo, tubanye neza. Ngaho bariyo uheraho. Ako mabuja, uzongere nyine urabona bino ni ibanga, na bosi abimenye ntago yabyemera. Kandi byatuma banyirukana tubanye neza. Nkuba. Meze bite se? Meze bite? Vuga gahora, ariko ntusakuze, umenye yuko hano ari mu rugo rw'abandi. Ngaho. Hagira inkuru. Utambwira se? Banza wicare aho ngaho. Aha, ndahicara nanjye nicyo ndakora. Kuko numva ufite urusaku nk'urw'inyombya, nakubwiye ngo ceceka. Uzi ko Kandi wambwiye ngo mvuge gake. Uzi ko mabuja wahanagira amahane? Aha. Agira amahane se koko? Sha, mabuja agira amahane ni ukuri. Ndetse ubu ngubu sinzi aramutse agusanze aha, sinzi uko byacura. Ndahira nsange hano ndumbutse gakabwana. Byacura Ubu naba umugambi nzira mubi. iki? Umva se, none akazi warakabonye? Oya sha. Nirirwa mbuyera, umva Kigali yambanye nk'agatovu. Sha, njyewe nagize amahirwe, ariko nyine hano nkora nk'imashini ihinga mu muhanda. Njye uwama n'ayo mahirwe n'ikariso nayifura. Nibyo? Nibyo pe. Ariko uzi ko mu kanya nari ndi gutongana na mabuja n'imyenda y'imbere, kuko asigaye ayishyira mu byo mfura. Kabaye. Yego se koko? Sha, nugera nawe nubona akazi, ibyo bintu ntibizagutungure cyangwa bigutangaze. N'imyenda y'imbere agatinyuka neza neza akayiguha. Do, iyi se si yo bambara bagiye kuryama? Yes. Akini ya boss. Hoya. Mabuja ajya yambara yiriwe mu rugo. Ariko ncunga nyine, iyo yiriwe mu rugo atagiye mu kazi, aba yambaye ndetse agashyiraho n'agasengeri. Ubwo bivuze turamurunguruka, wakiriwe nakumvise. Wapi. None se umubona utareka Bahita rwose? banyirukana sha. Woba nawe Mabuja nawe erega ntabwo nakwibagiwe. Nyine rero Mirabyo, kuri iyo ngingo, mabuja afite ikibero cyiza. Ngaho rero. Boss arya neza, umva, ntago yisondetse kabisa. Ahubwo we baraje bakumena ijigo ngo uraho urasamye. Oya, nyine. Aya maso yawe wajya Amaso ararya indi kaburara ku mabuja. Nkuba, iyo ngingo ndashaka ko muyigarukaho. Karame, mabuja. Ngo bimeze bite ko utansobanurira? Mabo nyine, uyu nguyu nyine urumva, yitwa Mirabyo. Mina? Mirabyo. Ehe, Mirabyo. Ii, Mirabyo. Wowe harya ni Nkuba? Iyi nge nitwa Nkuba. Urakitwa Mirabyo? Urebye dusa Mirabyo nkaho rwose. tuva indi imwe da. Baranze. Ino baranze. Ni ukuri. Ibyo bintu nibyo Ni ntashaka. n'uw'iwacu. Yego. Cyane. Ahubwo se mabuja wagusuhuza? Wansuhuza? Gumaho sha. Gumaho nze nkwereke. Ngaho. Kanze unsuhuze. Nta Gumaho, ndaje nkwereke. Ushaka kunsuhuza? Ndabishaka rwose rwose, ba mabuja rwose babyemye. Kanze nkwereke ushuhuze. Banguka. Umva Mira. Si wasanga agiye kunzanira ibiryo, we tuza. Oya, umva se. Ngiye kurya. Ceceka, ariko nkubwire, mabuja ntabwo ajya asuhuza abantu baza hano atambaye ga. Yambara akanoza Oya, intoki. ndi kumva agiye kurya, wowe ntukanzana iyo mikino ngaho. Ngaho ujya waza hano sha, ngwino hano unsuhuze. Uzi ko Namenya muba muturutse hehe. Muri aho. Kandi igituza gakeya, wegerejeho buhoro. Oya, basuhuza bukeya. Kandi Mirabyo, wowe Nkuba, uhita ukanshyira muri poubelle, wumvise? Ngaho mbwira ikikugenza. Icy'ingenzi rero mabuja rwose, babyeyi, nari nje gusura uyu mushuti wanjye Nkuba. Rwose turaziranye, yari uwo muri karitsiye iwacu. Turaziranye. Ah, ni wowe Rwose. ujya umugomesha, ndakuzi. Muraziranye. Ntabwo njye ngomesha, ubu se namugomesha bikamarira iki? Ni iki kikugenza? Icy'ingenzi, nari ndimo ndashaka akazi inaha muri Kigali nyine, nari nje kumubaza yuko yakamboneye. Umva, genda, nta kazi hano, ntako. Ubu se koko muranyirukanye, babyeyi? Uzagarukemo mu mezi 2, ngiye nkakurangira. Mabuja, ariko nyine za nshuti zawe, uyu mwana ni mwiza nkanjye. Nimba ari mwiza nkawe, ndashaka n'abanyerondo, kuko mumajije kunanira. Mabuja. Cyane. Nese bakajya kudufunga? Kubafunga. Nta cyaha dufite. Reba imyenda naguhaye. Mabuja. Ngaho iyi myenda yimufashe vuba vuba, nurangiza kuyifura mujye kumpahira ku gasantere, uri kumva? Mabuja, ndamwemeye. Ndaza kukwereka. Uramwemeye mabuja, umushakira akazi. Nta kibazo, nta Iyi kibazo. myenda muyifura, reka nze nzane indi nk'iyo ngiyo, nk'inshuro nk'ebyiri. Muyifure vuba vuba. Mabuja, niyo mpamvu Harya za nkweto wazogeje? Cyane, nanazikunyuye. Sawa. Mabuja rero, urabona ko ubonye akazi, agiye kukurangira akazi. Mabuja aziranye n'abakire. Yego se. Ba bandi bita abagaga, ariko ubu muri iyi minsi ari kubaka etaje hahandi hirya ya Kangondo nyine, urumva niho tuzimukira. Ubwo urumva aziranye n'abakire benshi, azajya kurangira akazi, agiye kukurangira akazi. Ariko ntuzanyibagirwe, ujye umenye ko tuvuka hamwe. Ntabwo nakwibagirwa. Ubu si wasanga agiye kujya nambara imbutura, nanjye ngacokamo Reka imbutura. nguherekeze, wingomesha udatuma banyirukana, wowe ntacyo wamarira. Nta kibazo, ariko Ntacyo ubwo akazi wamarira. kabonetse. Tugende shanda, bazi wasanga ejo unanyirukanishije, ndabazi.